Yeah, erega ibintu by'Imana ntago turushanwa kuririmba neza cyane cyangwa ubuhanga. Njyewe numva ibintu by'Imana iyo wasenze Imana irakuhera nyine ku buntu. Nta kindi navuga kuri icyo kintu. Reka ndirimbe nacyo. Mumaira tai wacu nasanze umuntu babaye yasashimiye moyo yose imbere nasona afite zo kuyerekana arasenga babaye ate se kumurane niki kimbuza guhirwa niki kimbuza guhirwa Numvijwe rimubwira riti Shima ko byose wabyujuje ukamenya ibyo gukiranuka hariwo kimwe gusa mugaya hariwo kimwe gusa mugaya Ndakugaya ko wirengagije rwarukundo rwa mbere Wananiwe kubabarira urababaye urababaye Hamagara abandi bose abaguhemukiye abo wakosereje cya bugufi Sabi mbabazi bakubabarire na umbabarire maze mubabarirane Zaburi mubabarirane mubabarirane gushimiye kwitanga kwawe Namfubyi wasize kumuhanda Ineza nyinshi wagize Yamenywe n'abantu bose Bose bakuvuga neza Bose bakuvuga neza Shima ko byose wabyujuje Ukamenya ibyo gukiranuka Hariyo kimwe gusa mugaya Hariyo kimwe gusa mugaya Enda kugaya ko wirengagije Rwarukundo rwa mbere Wananiwe kubabarira Urababaye Urababaye Hamagara abandi bose Abaguhemukiye Abo wakosereje Cya bugufi Usabi imbabazi Bakubabarire Na umbabarire Maze mubabarirane Mubabarire Na umbabarire Maze tubabarirane Tubabarirane Kubabarira ari ikintu cyiza cyane mu buzima so Zaburi Please mubabarirane Esa umugisha